Bavandimwe inshuti z'ikiganiro cyacu Imana iravuga, banje kubasuhuza mwese ubuntu n'amahoro y'Imana ibonerwa muri Yesu Kristo bikomeze kubana namwe. Tugeze muri ya gahunda y'ikigisho cyacu Imana iravuga, aho nifuje ko twaganira kuri ijambo rivuga ngo kurwana n'umunyambaraga kandi ukamubabaza. Reka dusenge. Wera udukunda Mana yacu, turagushimye cyane kuko uri Imana ibana natwe ibihe byose, kandi tugushimira ko nubwo turi mu isi yuzuye ibibi ariko ko turindiyemo kandi ukatubeshaho, n'ubu ukaba uduhaye umwanya wo kugira ngo tubashe kuza imbere y'amaso yawe kugira ngo twumve amagambo yawe, izina ryawe ryera nirihimbazwe. Umugambi wawe wo gukiza umwana w'umuntu nubwo Satani aburwanya ariko ntawe ushobora, kuko wanesheje icyaha kandi ugatsinda urupfu. Werekanye inzira yo gucungurwa ibonekera mu mibabaro ndetse n'intimba n'ishavu n'agahinda umwana wawe Kristo yaje kunyuramo ngo tubone uko tubona ubugingo. Nyamara Yesu tuzi yuko bari mu ruhande rwawe ko batazakorwa n'isoni, nubwo wakojejwe isoni ku musaraba, ariko tuzi yuko bakwiringira nta soni bazakorwa nazo. Nuko ndinginga cyane ngo uyu mwanya tugezemo rero uhagararire ijambo ryawe kugira ngo Mwami amagambo yawe agira ububasha n'ubushobozi bw'ubuyobozi bw'imitima yacu. Uhagararire ijambo ryawe kugira ngo ritubere umucyo w'ubugingo tumurikira muri iyi si icuza umwijima, kandi utuyoboreyemo kugira ngo tudatandukana n'ubuntu bwawe. Abayobye ubayobore, abaguye ubabyutse, abacitse intege ubongerera imbaraga, kandi uduhe gukomeza guhanga amaso kuri wowe. Tubyambaje mu izina ryawe Yesu, amen. Mu magambo tutangije ni amagambo avuga ngo kurwanya umunyamaboko kandi ukamubabaza. Kurwana n'umunyamaboko kandi ukamubabaza ni amagambo ngira ngo dutangirire mu itangiriro igice cya 3:15, aho Imana yaremaga umuntu ikamushyira mu ngobyi. Imaze kumushyira mu ngobyi imuha ibyarya bimutunga, imubwira n'ibyo azakora. Ariko Satani aciye mu nzoka araza yobya umuntu, amutera kwigomeka ku Mana. Noneho ari itunda ryabuzanijwe, ariyo ryamuteye kugira ngo yamurwe n'ubwiza n'icyubahiro ndetse yari afite n'ubugingo yari afite bwamurwe, maze yinjira mu cyaha kimutera urupfu. Ari nabwo ndetse Imana yagotesheje ya ngobyi inkota kugira ngo atabasha kurya ku giti cy'ubugingo yuzuye icyaha, maze umuntu ahabwa isezerano ry'uko mu rubyaro rwe hazabonekamo uzakandagira icyo kiyo ku mutwe, ariko n'icyo kiyoka kikamukomeretsa agatsinsino. Mu rugamba rero Imana irwana na Satani rwatangiriye mu ijuru, rwatangiriye mu marayika, byageze ubwo ndetse rwataka n'uwo Kristo yabyaye ari we mwana w'Imana wabonekeye muri Mariya, maze agatsinsino karakomereka mu gihe yadupfiraga ku musaraba. Ariko yarazutse ku munsi wa gatatu, ariho, ni muzima, kandi abamwiringira bose bazahora iteka ryose. Ayo magambo aratugaragariza ko Kristo kuva kera kose ko yari ariho. Ubwo yasanirwaga Adamu, byakomeje kubaho kugeza n'ubwo mu itangiriro hariya aho twabonye ko Adamu igihe Aburahamu yaragiye gutamba umwana w'Isaka, ari nabwo ndetse ngo yabonye umwana w'intama ari inyuma ye ubwo yaragiye gusogota Isaka. Noneho atamba umwana w'intama, ariko uwe aracungurwa. Byerekanaga Kristo. Ni na Kristo wanabihamije hariya mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana nko mu gice cya 8, muzagisome nk'umurongo wa 56, muzasanga ahantu Kristo yivugiye yuko Aburahamu atari we yari ariho. Ayo ni amagambo atugaragaza ko Kristo yari ariho nk'umutambyi ndetse rwose ucungura abantu. Mu gihe rero Kristo yari yamaze guhanirwa yuko azaza akaba uwarira abantu ibyaha, nk'uko tubisoma muri Matayo igice cya mbere nk'umurongo wa 21, iby'Imana yamaze kubwira Yosefu ubwo aragiye kumubenga Mariya, akabwirwa yuko umwana asamye atari uw'abantu ahubwo ari uzabarira abantu ibyaha. Umugambi wa Satani wo kugira ngo abantu bamenye ko Kristo abarira ibyaha wakomeje gukurwaho, uribagizwa, urarwanywa, urahagurukirwa na Satani mu buryo bukomeye. Hariya mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 9 umurongo wa 3 na 6, hari ahantu Kristo bamuzaniye ikirema. Bamuzaniye ikirema ngo abona gifite kwizera. Abonye gifite kwizera aravuga ati, rero wowe ufata inzira yawe ugende kandi ubabariwe n'ibyaha byawe. Abari bateraniye aho ngaho bityo ko ari abantu bigisha amategeko y'iby'Imana, bahise bavuga ngo uyu muntu arigereranije kuko cyo ababarira abantu ibyaha.
uwo niwo mugambi wa Satani wo kugira ngo arwanye Imana ahantu hakomeye. Ahantu hakomeye ni ukubabarira umuntu ibyaha, gucungura umuntu. Kurwanya Kristo ni ukurwanya Imana mu buryo bukomeye. Ni ukurwanya Imana ahantu hakomeye, ni ukurwanya umunyambaraga ukamukubita ahantu amubabaza. Ni uko kurwanya Kristo. Kristo mu isi yaje avuga ko ataje kumenyekanisha icyubahiro cye, ahubwo ibikorwa byose yakoraga, kubabara kwe, gutukwa kwe, gusuzugurwa kwe, kwari kugira ngo izina rya Data wa twese ribone icyubahiro. Niba ngo kurwanya Kristo rero urwanije Imana mu buryo bukomeye, ubukubise Imana ahantu hababaza. None no kuvuga ngo rero bakomeje bavuga ngo kukigereranije, akaba avuga ngo abarira abantu ibyaha. Yesu arababaza ati mbese igikomeye nuko mubariye ibyaha cyangwa se igikomeye nuko mubwiye ngo nahaguruka agende? Nuba icyari gikomeye cyagomba kuba ari cyo kubwira umuntu umaze uwebere mu burema bwe ngo haguruka ugende. Kubarira umuntu ibyaha gusa n'akantu koroshye ko kwizera gusa mu mutima we. Ariko ni ukuvuga ngo rero Satani umugambi wo kurwanya Imana mu buryo agiye gukora, kuko yarazi ko gucungura umuntu ari uko barirwa ibyaha. Yakomeje gushaka uburyo bwose bwakoreshwa kugira ngo n'abantu bwacu tuzajya tugira ubushobozi bwo kubarira abantu ibyaha binyuze muri twebwe kuruta uko byaba biturutse muri Kristo Yesu wasezeranijwe iyi si yacu. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 5:43 hari amagambo Kristo yavuze. Kristo yaravuze ati nubwo munyanze naje uhamya Data, ibintu mvuga si ibyo kumpesha icyubahiro, ibyo mvuga nibyo kugira ngo Data ashyirwe hejuru. Ariko nubwo naje mu izina rya Data ntabwo mwigeze munyemera, ariko undi naza mu izina rye muzamwemera. Yesu Kristo yagira ngo agaragaze yuko nubwo aje nkubakiza ibyaha, nkubakiza umuvumo w'ibyaha, ko bamwanze, ariko kuzanza hanyuma ko azaza babarira ibyaha agashaka kubabeshya ko abakiza umuvumo w'ibyaha ko bazamwemera. Nicyo Yesu yavugaga. Nubwo iyo ntumwa y'ijuru yaje ikagaragarira muri iyi si yihinduye umuntu igasuzugurwa, ariko noneho uzaza avutse mu bantu bakamubona azaza bamwemere ko babarira ibyaha. Nicyo Yesu yagira ngo avuge hariya. Azaza bemere ko babarira ibyaha, kandi Yesu amaze guhakana ko atabarira ibyaha. Azaza ashaka icyubahiro cye bakimuhe, baranze guha Yesu Kristo umucunguzi wacu icyubahiro, kandi yaraje guhesha Imana yacu icyubahiro. Muri kino gihe cya none usanga abantu twaramaze kuvana amaso ku Mana, twamaze kuhanga amaso ku bantu. Mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli igihe cya 8 nk'umurongo wa 23-24 hari amagambo akomeye tugomba gutekerezwaho. Hari amagambo Danieli yahanuye yavuga ngo yari yareretswe iby'ubwami buzaba buri muri iyi si. Agaragaza ubwami bwagombaga kuza buri mu ishusho y'imfizi y'intama ifite amahembe abiri, bwerekanaga ubwami bwa Medi na Perisi. Yongera kongera kwerekana nanone ubwami buzasiburwa ngubwo buzaza bumeze nk'isekurume y'ihene, ariko ifite ngo ihembe hagati mu maso, n'iryo ryerekanaga ubwami bw'Abagiriki. Avuga ko ubwo bwami ngo ririya hembe rizavunika, ariko bwerekanaga Alexander umwami wabo wa mbere, uko ngo abazakomokaho bazigabanya mu incuro ibice 4. N'abami bigabanije rero mu mpande enye z'isi. Noneho Alexander amaze gupfa, ariko baravuga ngo mu gihe mu murongo wa 23 baravuga ngo igihe ubwo bwami buzamba bwenda gushirira, abanyabyaha bamaze gukabya, umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana zimba. Imbaraga ze zizaba zikomeye, ariko ntabwo zizaba arize ubwe. Azarimbura bitangaje, azabasha ibyo yagambiriye, azarimbura abakomeye n'ubwoko bw'abera. Ibi byerekanaga ubwami bwasimbuye ubw'Abagiriki n'ubwami bw'Abaroma. Byari byaramaze guhanurwa ko mu bwami bw'Abaroma ko bazabasha kumenya ibintu bitamenyekana. Byari byamaze guhanurwa yuko ubwami bw'Abaroma ko buzarenganya, ko buzababaza ndetse bukarwanya n'abera. Mwibuke yuko Kristo umucunguzi wacu yapfuye ku ngoma yabo. Mwibuke yuko intumwa zakurikiyeho bapfuye ku ngoma yabo. Ariko ni ukuvuga ngo ijambo ngenderemo cyane ni ijambo rivuga ngo ni umwami ngo uzabasha ibintu byose agambiriye, kandi akamenya ibintu bitamenyekana. Ndetse umurongo wa 25 aravuga ngo zagira umugambi ituma abashwa byose n'uburyarya, kandi azishyira hejuru umutima we, azarimbura benshi biraye, ndetse
azahaguruka kurwanya umwami w'abami ariko azavunagurika ntawe umukozeho. aya ni amagambo tugomba gutekerezaho mu gihe cyane. Dushaka ko ubukristo bwacu bugendera mu bintu twiyumvamo twamenyerejwe. Ntabwo dushaka guhinduka ngo turebe icyo Imana ivugira mu ijambo ryayo yavuze kera ngo tubashe gutandukanya ikibi n'ikiza. Niba ijambo ry'Imana ritubwira yuko twabonye ubugakiza kabonerwa muri Yesu Kristo, tukabona yuko umwami umenya ibitamenyekana ko nawe yahinduye uburyo bwo kugira ngo abantu babashe kubona Kristo ariko atari wa wundi usanzwe. Iyo musomye iki gice cya 8 kitubwira ko ngo n'igitambo kera ngo azakivanaho. Iyo mugikurikiye neza, ubu mu gihe cya none tuzi ko igitambo cya Kristo cyabaye kimwe ngo kirangize ibyaha byose by'abantu bose bazizera Yesu Kristo umucunguzi wacu. Kuko igitambo cya Kristo cyabaye rimwe birarangiye, ubu tumwizera nk'umutambyi wabaye igitambo utubereye mu ijuru ngo twebe tucungurwe tugendere mu mudendezo w'abana b'Imana. Ariko uyu munsi wa none ngo bizatuma ngo abashwe byose n'uburyarya kandi ngo azamenya ibintu bitamenyekana. Isi yose uyu munsi yuzuye ibitangaza, abantu barakora ibitangaza ku isi. Ibintu byose byaremewe Kristo yamaze gukurwa mu mitima y'abantu, kuko Yesu Kristo yaravuze ngo ijambo rye nirigira umwanya mu bugingo bwacu, no kuvuga ngo Kristo azaba ari muri twebwe. Abantu baragendera mu bitangaza bidafite ahantu bishingiye. Abantu baragendera mu mayerekwa ngo by'ubuhanuzi ibintu bidafite ahantu bishingiye. Umuntu akabwirwa ubuhanuzi budashingiye muri Bibiliya. Umuntu akabwirwa ibintu by'ibiti bidashoboka. Umuntu agahagarara imbere y'abantu akabwira abantu ngo nibaze bakire ubukene bwabo ku mafaranga ye. Agafata amafaranga agashyira ku isahane, abandi bakaza bagashyira kuri iyo sahane ngo ubukene bwabo bamaze kubuhashyira. Abantu bakabyemera bakumva ko ari ukuntu bimeze. Bakumva ko kurambika abantu amafaranga yabo ku isahane y'andi mafaranga babwiwe n'umuntu mugenzi wabo ko ubukene bw'Imana ngo ubukene bwabo ko bwabo muhaye Imana kugiye kubagarurira. Kandi byabo bamaze kubivana mu mufuka bamaze kubitwara. Akagenda kubaka amataje, akagenda kugura amata agashyira mu mazi agakoresha, abandi bamaze gukena bavuga ngo uwe abahaye ubukire. Uwo ni umugambi wa Satani wo kugira ngo abantu batabasha kumenya n'agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Ntabwo Yesu Kristo yigeze atuma abantu baza kubabwira ngo ubukene bwanyu buzarangirira mu mafaranga, nimutereka yanyu ngo yanyu buzashira. Ubukene Yesu yavuze muri Matayo yaravuze ngo hahirwa abafite inzara n'ingeso yo gukiranuka, nubwo ngubwo nta bundi. Abo nibo bazahazwa. Ntabwo yatubwiye ko azaduha ngenda zibyimbe, ntabwo yavuze ko azatugurira amazu meza, ntabwo yavuze ko azaduha ibintu by'igitangaza bibonekera muri iyi si kandi bizashira, ahubwo yavuze ko afite inzara n'inyota ko aribo bazahazwa nawe. Iyo usomye amagambo aboneka mu rwandiko Paulo yandikira Abatesalonike, iyo usomye nk'igice cya 2 uhasanga amagambo akomeye twagomba gutekerezwaho. Ngo ni umwami umenya ibitamenyekana. Ni ukuvuga ngo afite ububasha n'ubushobozi bwo guha imbaraga isi n'abantu bo mu isi kugira ngo babashe gukora ibihwanye n'ibyo nawe akora. Bibiliya iravuga ngo, reka dusome nk'igice urwandiko rwa 2 rw'Abatesalonike igice nk'icya 2, reka nsome umurongo wa 7 ndageza nko ku murongo wa 12. Hari amagambo avuga ngo kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuzanya ubu akuweho. Ni Paulo wabibwiraga Abatesalonike. Umurongo wa 8, nibwo uwo munyabugome azahishurwa, uwo umwami Yesu azicisha umwuka uvuye mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe. Muri Daniel twabonye yuko ngo azahagurukira kurwanya umwami w'abami, ngo ariko ngo azavunagurika ntawe umukozeho. Umurongo wa 9, kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani, gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Nta kintu na kimwe adafite. Ngo gufite imbaraga zose n'ibimenyetso byose by'ibitangaza ariko by'ibinyoma no gukiranirwa ku bantu barimbuka. Ukomeje aravuga ngo kuko batakunze ukuri ngo bakizwe, ngo nicyo kizatuma Imana ibohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma, ngo batizeye iby'ukuri byose bakishimira gukiranirwa babone uko bakirirwa biteka. Turi mu gihe gikomeye cyane. Kristo umucunguzi wacu ari mu buturo bwera ahera cyane, aho ndetse
abamaze guha Yesu Kristo ibicumuro byabo ngo bababarire, bahora banihira ibitekerezo byabo ngo biyoborwe na Kristo, bahora banihira imitima yabo kugira ngo itabasha kuva mu buntu bw'Imana, kugira ngo ubwiza bw'Imana bubahoreho. Abandi nabo ni ukuvuga ngo hano iyo usomye amagambo reka mu Wathesalonike twarimo dusomye nko ku murongo wa, reka duhere nko ku murongo wa 2 havuga ngo umurongo wa 3 ngo ntihakagire umuntu ubayobya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa niwe mwana wo kurimbuka, n'umubisha wishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yerekane ko ari Imana. Niko amagambo avuga. Ubwo Kristo umucunguzi wacu ari mu buturo bwera, yiteguye kugira ngo yakire imitima y'abantu imwiyegurira, kandi abambika ubwiza bwe, abaho ubwenge bwe, abaho imbaraga ze zibayobore. N'undi nawe ari mu rusengero aratanga imbabazi ku bantu babyemera, aratanga imbaraga ku bantu babyemera ngo azabashishwa ibintu byose n'uburyarya, kandi nanone ngo azamenya ibintu bitamenyekana. Afite imbaraga zose n'ubushobozi bwose ubwo bwo gukiranirwa, imbaraga zose nta kintu adafite, no gukora ibitangaza no kubitanga ngo babashe kuba babikora. Nigeze ko mu mbwirizabutumwa avuga ngo atanga ubushobozi bwo kugira ngo abantu byibuze 5 mu ijoro babashe ababonekere. Ibaze nawe, uwo muntu n'umuvugabutumwa arakora ibitangaza, isi yose yarayorojeje, abantu bose bajya kuri we, amafaranga yose barayamaze bamusanga, muvuze nabi hano banza kumera nabi, ariko aravuga ngo atanga amahirwe mu ijoro rimwe ngo byibuze ngo abantu 5 cyangwa se 6 akabonekera mu gihe cy'ijoro. N'uburyo bwo gukora kwa Satani bwo kwiyoberanya rero, ngo azicara mu rusengero rw'Imana yerekane ko nawe ari Imana. Ibyo Kristo akorera mu ijuru abiha abantu be, n'abazabikorera mu iyi si abiha abantu bose bamwemera kandi bagira ubwo bushobozi, nta kizabibuza. Imana ikome bikorwa n'iki? Imana ngo kuko batemeye batakunze ukuri ngo bakizwe, Imana yabareka ngo bagende bizera ibyo binyoma, abatizeye iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa, babone ko bazacirwa iteka. Mu mugabo aboneka mu guteka kwa 2 avuga ngo ni muri mwebwe ntihaboneka mu murozi cyangwa se umuhanuzi, ariko ibintu azababwira akabagira ngo bavane ku Mana yanyu, abajyane mu kusuzugura Imana. Imana ngo zawe yemeka ibyo bintu bibaho, ngo irebe ko imitima yanyu mwebwe urukundo muyikundisha Imana. Nuvuga ngo Imana yemera ko ibyo bintu bibaho, ngo ab'Imana bamenyekane, abatari Imana bamenyekane. Bavandimwe, ijambo ry'Imana, ubugingo tubonera muri Yesu Kristo bubonerwa mu ijambo ryayo. Nitukareba ibintu by'ibitangaza, ibintu bikorwa mu mwuka tutumva tutasekereza, twagombye kubanza kubakira ku ijambo ry'Imana ngo twabashe gusobanurwa n'iby'umwuka. Igihe twebwe ijambo ry'Imana turitaye tukagira mu myuka, imyuka izaza mu gihe cy'ijoro ikatubwira ngo tweretswe, ntabwo tuzamenya ko ivuye ku Mana. Imyuka izaza iturutse mu bantu bakadushuka bakatubwira ngo ibyo twakoze ntabwo izamenya ko ivuye ku Mana. Umwuka wo kurondora Satani akoresha mu gihe cya none usa nk'ugaragaza ko ari uw'Imana kandi utari uw'Imana. Abantu babibona gusa ngo kuko yavuze nabikoze icyo cyane cyonyine. Satani utera abantu gukora ibyaha niwe atera abantu guhanura. Mubyumve neza. Umudayimoni ukugendaho ukujyana gukora ibyaha, umudayimoni ukubuza kwizera iby'ukuri, niwe mudayimoni ukoresha Satani kugira ngo atere abantu gukora ibyaha. Shebuja n'umwe ni Satani. Uriya muntu uvuga ngo arahanura no kuvuga ngo iyo uhagaze imbere ye, umudayimoni ukuriho wagukoresheje icyo cyaha, we kuko ari uwo nubango yabaye nk'umwigisha wanyu kandi mukabyemera, uwo mudayimoni amubwira ibyo wakoze byose, kuko nubundi ubutware bwa Satani muriho. Ngo gufite imbaraga zose n'ibitangaza by'ibinyoma bwo gukiranirwa ku bantu bose barimbuka. Ni umuntu ugira ubasha gukora n'ibyaha mu isi yacu, ahantu Satani ubasha gutanga izo mbaraga ni hehe? Mu gihe cyacu cya none tuzi yuko hari abantu bajya kwakira imbabazi abandi, bakaba bazi yuko babona imbabazi turutse mu bantu bakanazizera kandi rwose bakabyizera. None ugasanga ko bagenda babihinyura. None uyu munsi none nigeze kumva abantu benshi bavuga ngo iyo bamaze gukora ibyaha ngo basanga ngo abayobozi babo b'amadini bakajya babwira ibyaha bakoze ngo babone uko babemera. Ibyo bitariko neza bya bindi. Niba twe tuvuga yuko ubwo butegetsi bw'Iroma bwari bufite abantu babarira abantu ibyaha, twe tukavuga ngo twebwe twamaze kuva kuri bo, ngo twe turi abantu hakana inyigisho zabo, natwe bakaba baza kuza kutubwira byaha, none tukaba dukora ibitangaza. Ibyo bitandukanye rero bya bindi.
uko ni ukwiyanya kwa Satani. Mu rwandiko Paulo yandikiye Abatesaloni, urwandiko yandikiye Abakorinto rwa 2 igice cya 11 haravuga ngo ntago byaba igitanga, umurongo wa 13 ngo ntago byaba igitangaza ko Satani newe abasha kwigira nk'ugabo byo gukiranuka. Ntago byaba igitangaza byo n'abakozi be ngo bigire nk'abo ngabo. Ni ukuvuga ngo mu gihe cya none duhagaze mu bene data, turi mu gihe gikomeye cyane cyo kugira ngo tubashe kumenya no gusobanukirwa n'iby'Imana bishingiye mu ijambo ryayo. Kristo yamaze gushushanywa mu bantu. Tuzi ko igitambo cya Kristo cyabayeho rimwe birarangira, ariko uyu munsi wa none ibitambo birakorwa buri munsi, kandi abantu bakabyemera bakazizera, abantu bakajya kwaka imbabazi bagenzi babo nabo kandi ari abantu bakabibabarira ngo babone ko bakora umurimo w'Imana. Uko ni ukwiyoberanya kwa Satani. Icyo mbasaba muri iki gihe cya none, mwubakire kuri Kristo umucunguzi wanyu, niwe wabapfiriye kubw'ubugingo bwe yabatangiye, kandi ubugingo bubonerwa muri we ubonerwa mu ijambo rye. Umwuka w'Imana abane namwe, abatera umwete n'imbaraga byo gushakashaka iby'Imana mu byanditswe. Umwuka w'Imana ni mu isi wigisha abantu b'Imana, abigishe abatere gukora iby'Imana ishaka, kugira ngo tuzasaganire Kristo ugiye kuza. Niko nisabira nawe mbasabira mu izina rya Yesu, amen.